ikaze ku ijuru Little Family Show mu biganiro by'umuryango, mu biganiro by'uburere bw'abana, mu biganiro bituma n'utundi aho tuganira ibintu bitandukanye tugamije kungurana ibintu byadufasha twese kugira ngo turusheho kuba myiza, tukuba beza n'imiryango yacu irusheho kuba myiza ariyo twita ijuru rito. Ni Dudu ubaganiriza uyu munsi. Mbaza ni ikiganiro nasabwe n'abantu benshi batwandikiye mu gikari ndetse n'abakomanse ku kiganiro mperutse gukora mu minsi yashize cyavugaga ngo ni ryari umwana atangira kurya umunyu. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbaganirize ngo ni ryari umwana atangira kurya kunywa isukari. Ese twakwibaza ngo ese umubiri w'umwana muto ukeneye isukari? Yego. Igisubizo ni yego kuko umwana akeneye isukari kuko isukari itera umubiri imbaraga. Ariko amashereka umwana abona cyangwa se amata y'amata aba yarakorewe abana aba arimo isukari ihagije umubiri w'umwana ukeneye. Ndetse niyo atangiye kurya mu biryo arya haba harimo isukari, agasukari kaba karimo kaba gahagije. Ku buryo umwana hari urugero aba arimo abadakeneye kubona isuku ko bakongererwamo isukari mu biryo cyangwa se mu byanywa. Isukari ntabwo igira proteine. Mu bahanga mu by'imirire bemeza ko isukari itagira proteine kandi ntigire fat. Fat ubwo ni ibinyamavuta. Kandi izo ntungamubiri uko ari ebyiri ni intungamubiri zifitiye akamaro umubiri w'umwana cyane. Isukari au contraire, umwana aramutse ayifashe muri quantité nyinshi mu ngano nini cyane yamwexposa kuri za diabete, non kuri yamwexposa kuri obesity yamutera umubyibuho ukabije, ndetse umwana akaba yanagira ingaruka zo kurwara za diabete ari nabyo byanamwexposa no kuri za hypertension. So bikaba rero abahanga bategera ababyeyi inama kugaburira abana babo isukari mbere y'imyaka byibura ibiri. Ibi by'isukari umuntu yavuga ni uko isukari yongewe mu biryo. Of course urumva iyo turi kuvuga isukari ahangaha yongewemo ni kuvuga ngo ni ya sukari yo mu mabiswi, ni ya sukari yo mu makeks, mu makeke, ni ya sukari yo muri za soda, murazizi soda zitandukanye, ni ya sukari yo muri isukari yo mu mabiswi. Urumva hariho biswi zimuri zigenewe abana, ngira ngo murabizi hari biswi zigenewe abana wo kuva ku mezi atandatu, hariho iz'abana b'umwaka no hejuru kugeza byibura ku myaka ibiri. So ntago rero abana bariye biswi barya biswi izo arizo zose. Ni isukari yo mu bintu ibyo aribyo byose bikorewe mu nganda, yaba ayo maji nyine za sukari bongeramo. Ntabwo ni ibintu babuza ababyeyi kuba baha abana babo mbere y'uko byibura bagize imyaka ibiri. Ubwo rero iyo sukari ibintu bavuga twavuga wenda bibi impamvu bayibuza ni uko byatuma umwana amenyera isukari cyangwa se ibintu by'amasukari, noneho rero bigatuma umwana ari byo akunda cyane kuko urumva atarayimenye ntabwo yayikunda. Ariko iyo yagize ibyago byo kuyimenya arayikunda, agakunda ibintu byose birimo isukari, noneho bikaba byanamutera akandi kakabiri kaba byanatuma umwana wimwangiriza utwinyo two tuba turi gutangira kumera. Nk'uko nawe babwiye muzi ko nk'uko umunyu nababwiye ko impyiko z'umwana ziba zitaramenyera gukura ngo zibe zadijera uwo munyu, zibe zayungura umunyu yongewe mu biryo. No kuri isukari rero utwinyo twe turi gukura isukari yatwangiza turi kumera turi gukura bikaba byanamutera n'amakari dentaire. Ubwo rero mu by'ukuri isukari ubwayo ikimara ku mubiri, ntabwo katinya kubivuga, ikimara ku mubiri w'abana ukongera uburyohe muri rusange. Kandi noneho umwana atarageza agira amahirwe cyangwa se ibyago byo kumenya ntabwo yabikunda. Ariko iyo yagize ibyago byo kumenya amasukari akayamenyera bituma yakunda cyane. Hari n'ikiganiro nabakoreye igihe navuga ngo ese igihe umwana atangiye kurya ku mezi atandatu ni iki twamutangiza. Muzi ko nababwiye nti hari igihe iyo umwana umenyereje nko gutangira kurya imbuto mbere y'imboga ashobora kugira tendance yo gukunda ibintu biri sikaye cyane, noneho agakunda nyine twa porici no twa sererake bikamubuza kuba yarya kudakunda imboga, donc bikamubangamira gukunda imboga ntakunda imboga nk'ukuntu
wariko wenda wamutangije imboga so nokuvuga ngo rero umwana agize ibyago kamumenyereza ayo masukari yongewe mu biryo yongewe mu gikoma byamubuza gukunda ibindi bintu bifitiye akamaro umubiri birimo za protein birimo na n'ibinyamavuta bifitiye umubiri akamaro akajya yibanda kuri ibyo ngibyo kandi bimwe expose kuri za risk nabwiye hejuru za obesity n'ibindi ngerageze kubasangiza experience y'ibintu byambayeho ngewe muzi ko nigeze kubaganiriza ko abana bacu bagiye bagira ibintu by'amareroji cyane byo gusemeka byo gukorora n'iki hari umumama w'inshuti yanjye yarandangiye njya mu bagorozi abagorozi ni abantu bavurisha ibimera bakubwira ati niba wowe waryaga ibi bihindure wibande kuri ibi wibande kuri ibi bizakugirira akamaro ngewe rero mbagezemo ikintu cya mbere bambwiye ngo mbagukating off kuvana mu biryo na byo nagaburiraga abana banjye ni isukari kandi ngo narifitemo abafite imyaka itanu abafite imyaka umwe yari afite ine n'ibiri umwe yari afite nk'itatu n'igice n'undi afite nk'ibiri n'igice bose basemeka pe none barambwira ati rero gabanya isukari ahubwo yikuremo ntangira kubatekera igikoma kitarimo isukari aho bishobotse nkabahubuki bakakubwira ufukoze n'ibindi bintu narabikoze ku gihe runaka umubiri w'abana urongera uri retablisa bo bakubwira ko ubundi isukari inaca umubiri w'abana intege ndakubwiye ngo abana barakize kuko barambwira no kubakorera na salade z'ibitunguru zirimo n'agakarote ugashyiramo olive oil ugashyiramo ubuki ni ibintu byafashije abana inkorora zirakira gusemeka kurakira noneho n'umwana yagira n'ikibazo cy'umuriro umuriro wonyine ukijyana umubiri ukirwanirira umuriro ukijyana so icyo mita nkomfirima icyo kintu bambwiye ko isukari ica umubiri w'abana intege ndabwira ngo namaze igihe kinini ntongera kubaha isukari kuko ni nk'uko twabivuze isukari biboneka mu bindi bintu abana bafata upfa kuba ari umwana ugerageza guha ibintu bifite intungamubiri ariko isukari nta kintu kinini uretse nyine kurinda umwana muri urumva iyo abagize imyaka ibiri yemerewe kuyifata yemerewe kujya ku gakeke yemerewe kurya ku kantu nabyo nyine bo babigusaba ko dukomeza kumodera ukamurinda kubifata ari byinshi nongere nibutse ababyeyi nize no kubibakorera ikiganiro muba mugomba kumekinga shuba ngo niba ko umwana wawe atari yamenya ibyo bintu by'isukari wowe ukawuzi ko mu mutwe umwana atarabimenya ese urabikurikirana ukamenya ko umutantine umurera atabimuha nigeze kumva hari umutantine wahaga umwana arira isukari ngo kubera ko ngo iyo atamuhaga isukari igikoma ntabwo yakinywaga umubyeyi yari aho ngaho azi ko we yahaye umwana yatanze guideline y'ukuntu umwana afatwa mu rugo ariko umukozi we amuha isukari mu ibanga nkuba ko mba nk'abasangije kugira ngo mwumve ko nubwo watanga umurongo ngenderwaho utagomba kubaterera iyo ngo wumve ko ibintu bikorwa neza cyane cyane ko twumvishe ko isukari mbere y'imyaka ibiri atari nziza ku bana rero nyuma y'imyaka ibiri nibwo umwana yemerewe gufata isukari ubwo nibwo yemerewe kurya kwa tuntu twose nababwiye hejuru kandi nabwo avec modération ukatumuha kugira ngo atazagera n'ahantu wenda akaba yanashuhara cyangwa se akagira umururumba ariko ntubimuheme byinshi urumva umumenyereje amabombo bizamwangiriza amenyo umumenyereje n'ayo mabiswi nayo ubwayo nayo yangiza expose abana ku makarite dentaire noneho urumva niyo unamuha niyo umushyiramo isukari mu gikoma akenshi na kenshi twe nk'abantu bacu ukuntu tubigenza dufata ifu y'igikoma tukavangamo n'isukari kwa tuzi ngo itumwa isukari yumvikana donke ingana twamenyereye ku buryo nk'umuhungu wanjye shami we niyo batetse nk'iyo kwa kundi wenda mwamwazanye nk'ifu tutaravangamo n'isukari nk'umutantina akateka kibeshya agasukari kakamucika kabamo nyinshi shami arakubwira mama igikoma kirimo isukari nyinshi ntabwo nkinywa cyananiye kubera iki kubera ko ntabwo yamenyereye izo sukari nyinshi yamenyereye agasukari karinganiye mu gikoma kandi bikaba nta kintu bimutwaye twirinde abana bacu rero kubamenyereza ibyo bintu by'amasukari cyane cyane bakiri bato kuko iyo umumenyereje akiri muto uba uri kumwexpoza kuzakunda ibyo bintu by'amasukari kandi nawe byanamwexpoza ku zindi ngaruka z'ubuzima zimwe mu ngero nabahaye mu kiganiro hejuru yakoze rero nizere ko iki kiganiro hari ikintu kibamariye ababyeyi babinsabye ngo mbibabwireho nizere ko hari icyo bakuyemo naho ubutaha niba wumva hari abandi bantu cyafasha ababyeyi kibasangize kuko iyo mudusangirije ibiganiro ababyeyi abantu bumva byafasha bikagera ku bantu benshi nako tuba turi kugera ku ntego yacu yo gufasha umuryango
tukumva to be fulfilled. God bless you na hutaha. Love you. Bye.